nandika memoire narwaye igifu banshyira ku miti biranga ariko nkajya mbyumva yuko icyo ndwaye ntabwo ndwaye igifu ndwaye u Rwanda umuzi wo gusharira ko Satani yaraza akakambwira ati rwose uburarukira iki n'ubundi ni hahanda amanota uzabona ntacyo azakumarira kandi koko niko byagenze tageti nari nihaye yuko umwarimu muri university nayigezeho maze mu mwaka umwe barandinganiza njye kwigisha muri Tronco noneho igifu kirwarira rimwe naragiye ngi wacu mara amezi atatu ndwaye mama akajya mbaza ariko warwaye iki nti ndwaye u Rwanda se rwakugira ute ntirwangize rutya umuze wo gusharira utarabanye nawo ajya ashima Imana buriya rero mu kintu cyiza kibaho ni ukugendana na Yesu n'ibibazo byabaye byinshi haleluya kuko amarembo yacu Yesu yaravuze ngo ni gerembo ry'intama amarembo yacu yose yinjirira muri we imiryango yose open doors zose tuzagira nuko tuba twaciye mu irembo ryitwa Yesu ku niwe irembo ntabwo ushobora kwinjira mu muryango w'inzu utaciye mu irembo kireka waciye hejuru y'urukuta ugomba kubanza ugaca mu irembo buriya ari ibintu byacu byose bica muri Yesu muri we nimo ye iri y'iby'Imana yavuze byose muri we ari iyo umuntu atangira kuvuga Yesu ukumva muri we niho Imana yashyize amasezerano yose irayabumbabumba ibyo tuzakenera byose ishyiramo amahoro ishyiramo agakiza ishyiramo ibyiringiro ishyiramo urukundo ibirundamo irangirira muri kura ku isi kera nkiba pastori rero mwe twebwe bacu muri Anglikani tugira ntabwo ariko nambaye ariko tugira akantu twamara mu ijosi kitwa kola ka white noneho umwana wanjye umwe yigaga muri gardien naramubwira ati dadi ati ko numvise kariya kantu ubwira mama ngo ni kakora ni niko kitwa kariya kitwa kora ati se ko ku ishuri ejo bundi twize ngo kariya kantu bambika amapusi n'imbwa ngo natwo twitwa kora ndavuga ni kora nyine ati ubwo se ntiwaba batutse niyo noya ntabwo wadututse nti burya ni twebwe turi imbwa za Yesu ngo naze ubwo urumva atari batabatutse nawe ntero umva peti buriya imbwa ya president bari umutware w'imbwa zose kuko burya kibazo si ukubimbwa kibazo ni ukubimbwa yandi rero buriya kora yanjye ubwo Yesu ari umwami nta kibazo yakoze bishop namwe murakoze abo tugiye gukomezanya ariko n'abagiye mu zindi gahunda ubwo ntacyo dupfuye kuko twese bitubaho ndashima Imana cyane ariko reka nifatanye namwe gushima Imana kuko mugiye kubaka yewe imiruho n'imigogoro yo kubaka ndayizi ubwo iyo ugize Imana ukabona uguhuhiramo udashimye Imana wawe ufite ibibazo ari ukubaka inzu yawe ku giti cyawe ari ukubaka inzu y'Imana ari ukubaka inzu z'ubucuruzi byose bisaba imbaraga kandi mugize Imana mukabona babahukiramo iyo ni ishimwe ryinshi rero nanjye nifatanyije namwe gushima Imana ku bw'ibyo ubwo nyine Bishop Ari azatanga inkoko kuko madamu aramutsinze twigeze guhagarara hari imbere avuga ati rwose ibyo bintu by'amakredi buriya rugiye nizerera mu bintu byose n'amakredi nshobora kuyafata n'ibindi nkabifata mani ipfa kuyashyizemo ikiganza ariko madamu akaba ati nta kredi bishop madamu mwafashe kredi mukihutisha inyubako none yagutsinze nyine ubwo ntabwo navuga ngo mu kinyarwanda ubundi wari gutanga inzoga ariko kuko tutakizinywa uzatanga inkoko na koka ndagira ngo dufatanye ijambo ry'Imana nabajije Bishop hari ahantu nari ngiye gutanga ikiganiro mu kwibuka ndamubwira nti se teme mufite muri uyu mwaka muri iyi minsi arambwira ati turi mu gihe cyo kwibuka ariko teme y'umwaka ni imiryango ikinguye open doors ndagira ngo uyu mugoroba mbihuze inyigisho nayise agahinda ibyiringiro n'amarembo afunguye buriya mu bintu bikomeye bibaho mu buzima busanzwe bwose nk'uko turi buze kubibona
buri kintu kitwa kijya cica ibintu byose nagahinda agahinda hari umuririmbyi uririmba kuri radio agahinda karakanyagwa gahinda gafata umuntu yari muto yakakamushajisha kagafata umugore yari mwiza kakamuhindura umukecuru kagafata umugabo kakamuzingazinga kakamwica kandi twebwe imana yacu ni imana y'ibyiringiro ni imana y'imiryango ifunguye rero kugira ngo uzahuza agahinda n'umuryango ufunguye hari igihe bicara imbere y'umuryango ufunguye agahinda kagatumuta na wubona ariko ubwo ntangiriye hagati reka dusome ijambo ry'imana muri Luka igice cya 24 turahera ku murongo wa 13 ni inkuru mwese muzi yabigishwa ba Emausi aravuga ngo nuko munsi babiri muri bo bajyaga mu kirore kitwa Emausi kuva Yerusalemu kugerayo ni nka stadio 60 nuko baganira ibyabaye byose ikintu cyamere gikomeye mu bantu ni uburyo baganira abigishwa babiri bavuye Yerusalemu baragenda baganira buriya ujye witondera ibyo uganira n'abantu n'uburyo ubiganira hari abantu mwicarana wari ususurutse mu mwanya mutoya kwisanga ukonje hari abantu muganira wari ufite ibyiringiro byuzuye umutima bakahava neza neza babisimbuje ibindi abigishwa bagendaga baganira murabizi buri imana iteka ryose yita ku biganiro byacu ubwo abayisiraeli bendaga kujya gufata umudugudu wa Yeriko imana yarabwiye ngo muzazenguruke Yeriko iminsi 7 ariko mucecetse kuko ndababwiza ukuri iyo bazenguruka Yeriko bavuga ntabwo uriya mujyi uba waraguye ngo bawufate bari kwicara abantu bagatangira bati mbega inkike z'amabuye zifashe ku ijuru undi akabwira undi ariko ubonye igihe twakataga ku nguni y'iburyo wabonye ikigabo cyari gihari iki kinaki neza ku munsi wa kabiri bari kuba babivuyemo bakoze kudeta yo gusubira muri Egiputa nk'uko kenshi babigerageje bagenda baganira Yesu arabegera ajyana nabo ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya arabuza ati muragenda mubazanya iki ibibazo niba Imana yajyaga bitubaza rero ko mwicaye mu nzu murimo muravuga ibiki rero bishop imiryango ikinguye igira urundi rurimi ruganirwa kuko hariho n'indimi zifunga amaso zigafunga amatwi zigafunga n'imiryango turaza kubibona bahagarara bagaragaje umubaba umwe muri bo witwaga Kireopa aramusubiza ati mbese ni wowe wenyine mu bashyitsi b'i Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi arabaza ati ni ibiki bati ni ibya Yesu w'i Nazareti kandi ubwo niwe wababwira ni ibya Yesu w'i Nazareti wari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga n'ibyo yavugaga imbere y'Imana n'imbere y'abantu bose kandi twavuganaga uburyo abatambyi bakuru n'abatware bacu bamutanze ngo acirwe urubanza ngo rwo gupfa bakamubamba twiringiraga yuko ari we uzacungura abisirayeli uretse ibyo dore uyu n'umunsi wa gatatu uhereye aho ibyo byabereye none abagore bo muri twe badutangaje kuko bazindutse bajya ku gituro ntibasangamo intumbiye nuko baraza batubwira ko babonekiwe n'abamarayika bakabwira ko ari muzima kandi bamwe muri mu bari bari kumwe natwe bagiye ku gituro basanga ariko biri uko abagore batubwiye ariko we ntibamubona ushaka intumbi yuwazutse wayisanga mu mva se agahinda karakanyagwa arabwira ati mwa bapfumwe imitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose none se Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe atangirira kuri Mose no ku bahanuzi bose abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we bageze bugufi bw'ikirorero bajyagamo agira nk'ushaka kugicaho baramuhata bati se waretse tukagumana kuko bwije kandi umunsi ukabukuze nuko arinjira ngo agumane nabo yicaye ngo asangire nabo yenda umutsima arawushimira arawumanyagura arawubaha
amaso yabo arahumuka baramumenya maze aburira imbere yabo ntibongera kumubona baravugana ati yewe ntiwibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe uwo mwanya barahaguruka basubira i Yerusalemu basanga abo 11 bateranye hamwe n'abandi bumva bavuga bati nukuri umwami Yesu yazutse ndetse yabonekeye Simoni nuko abandi babiri nabo babatekereza ibyabereye mu nzira n'uburyo bamumenyeshejwe nuko amanyaguye umutsima haleluya aya magambo tugiye kwiga ndagira ngo tuyigeho twihuta twibuka ko turi butahe kandi rero ye buriya ndi umupastori wo mu mwuka ariko ufite n'ibirenge ku isi iyo ndebye abantu bangana barya ndabizi neza hari abantu saa tatu igomba gusanga bicaye mu rugo ndabeshyara ndabizi neza ntibisaba guhumiriza ngo bihanure bamwe ntabwo muzi ibyo mvuga ariko abo tubiziranyeho muhumure abahuzamugambi ba saa tatu mu mpepera ariko abazi icyo navugaga ariko ndavuga abazi icyo navugaga hari uzi ko abantu bantu ari abanyamwuka gusa niho batazi ikiri buhe saa tatu reka twihute hari abantu b'abanyamwuka batazi ikiri buhe saa tatu ariko iyo utuye ku isi ugomba kumenya yuko inzira ijya mu ijuru ica ku isi so icya mbere buriya hano baratubwira ngo hari abigishwa babiri bari bafite information abantu benshi bakunda kuvuga ngo icya mbere ni amakuru ariko njye nkavuga ngo mwumvise bavuga ngo icya mbere ni amakuru ariko njye ndababwiye ngo icy'ingenzi ni icyo ukoresha ayo makuru haleluya icya mbere ni kiba amakuru ariko icy'ingenzi ni icyo ukoresha ayo makuru aba bantu bari bafite information bari baragendanye na Yesu bari bazi ibyo Yesu akora bashoboraga no kubivuga banavuga n'ibyari byaramuvuzweho bavuga n'iby'Imana yamukoresheje barangiye baravuga ati ariko abatambyi baramufashe baramwica baramugambanira nako abaroma baramwica baramubamba twaramuhambye ariko uyu munsi abagore baje baratubwira ngo yarazutse ngo yazutse ndetse bamwe muri twebwe babaye agabo kubihamya information barayifite bagiye kumva basanga umurambo we ntawuhari ariko ayo makuru ntacyo twayakoresheje turatashye twisubiriye iwacu asanze bishop arimo gusengera abantu ngo bashaka kuva muri addiction ureba ijambo waranyirijeho bishop utari ko abashaka kwakira Yesu buriya nshatse nari kubabwira nti bose nibagaruke ubakirize Yesu kuko umuti wa addiction izo arizo zose ntabwo ari ukugira information yuko ufite addiction ntabwo ari ukugira information yuko ufite ikibazo ni ukugira information yuko wari ufite ibisubizo haleluya kandi uwo ufite ibisubizo baramubwira ko Kristo nkabwira ni buriya ikintu kizakubata cyose iyo abantu baje ngo mbasengere bambwira nabaswe n'ibi nabaswe n'abiriya ndabanza nkakora check up nk'umuganga w'umuhanga nkabanza nkagenzura niba bafite Yesu ntabwo mvuga ngo niba abazi Yesu bafite information abafite Yesu hari icyo bakoresheje information icya mbere si amakuru icy'ingenzi ni ikikoresha ayo makuru abantu benshi bicaye mu hantu n'ahari hanze hose ibya Yesu barabyumvise bashobora no kubivuga bakakubwira aho yavukiye bakakubwira uko byagenze bakakubwira ibyo ku gihe cya Pilato bakakubwira icyo ku gihe cya Herode bakakubwira n'ibitangaza yakoze ariko bagakomeza kubwira ariko gihe byaranze namubwira ntoke ufite amakuru ariko ntacyo wayakoresheje halo reka mbwira umuntu wese ushaka kunesha addiction gusa nabyo niyo wabimubwira iyo uhaye umuntu amakuru atazi kuyakoresha ntakivamo niyo ari amakuru meza ntakivamo buriya iyo ugendana na Yesu kera nkiri umusore reka mbibahe mu buryo bw'ubuhamya kuko ni buryo abantu bumva neza kera nkiri umusore bishop agira ibintu ajya yihana bajyaga banywa bagaheza yewe ntabwo nangwaga ngo mpeze ariko hari ibindi nahezaga ariko byose ni ibyaha noneho maze gukizwa mbwira Imana se Imana ko najyaga nanga gukizwa ngo ntazivuguruza kuko ikintu nagayaga barokore ni umuntu uvuga yuko akijijwe nkamubona mu byaha
none umaze gukizwa nsanga ibyaha biracyahari aho byagiye biracyandimo ndacyabyumva imbaraga zabyo ndacyarukuruzi yabyo ndacyayumva bw'Imana z'Imana gihe narinzi ko umuntu akirijwe ibyamugoraga byose bihita bigenda najya nyura ku bakobwa nkabona nta rukuruzi bamfiteho ushaze ugwa kumva ikibazo cyanjye kinini aho cyari gihe generinzi ko uyu muntu akirijwe unyura ku bakobwa ukabona bameze nk'ibiti cyangwa bameze nk'abandi bahungu maze gukizwa n'abanyura nkabona rukuruzira cyaha semana uriya noneho naza gira gutya nkanyerera nkagukoza isoni kuko jyewe nakirijwe mpita mbumuvuga butumwa nakirijwe nabyatuye kuwa gatanu ku cyumweru narabwirije mpamagara bihana barihana ndabasengera ndavuga ni karabaye umuntu abakivuka akabwiriza abantu bagakizwa atazi niyajya ariko byanteye umwete wo gukura vuba bukeye mfata amasengesho yo kwica rukuruzi y'abagore ndayafata Imana irande biranseka irambwira ngo uri murati igihe iyi rukuruzi uzarinda upfa igihari kuko n'igihe wayishyizemo ngo ube muzima none se ninyikuramo uzajya unyura ku bakobwa nzaguha umugore niyo mwabana ntuzamukunda kuko ntacyo azaba kubwiye so iyi zagumamo mpaka upfuye uzapfa ikirimo ni nka dinamo y'imodoka Imana none naza gukoza isoni Imana nayongera ngo no reka nkurangira umuti woroshye nasomaga bibiliya ijambo gero niko Imana inkora gero nkorera mu bitekerezo ibintu bifatika kuko jyewe ndi murumuna wa Toma yagiye mu ijuru sigara ku isi burya diduma byavugaga impanga hari abatoma babiri umwe yagiye mu ijuru usigaye ni jyewe jyewe ushaka kumbwira ibintu nk'ibintu bifatika bya bindi by'ibintu biguruka ntibimfataho ibintu bifatika niba ari ibintu by'agakiza binsobanure ku buryo numva bifatika numva ko gakiza kazagira inyongera gaciro mu buzima bwanjye Imana rero burya ikorana nawe kuteye uwo munsi ndimo gusoma bibiliya nyine maze kumva nihebye umwana w'umuhozi biki koko n'inzara niyicishije ngo nice ibinyugunyugu biri muri yewe Imana irambwira ngo umurongo umwe nasomye hariya mu itangiriro 17 usimba kuva mu gitabo uhita ufata mu ijosi ngo ugendere imbere yanjye ukiranuke ndecara ndabitekereza ndavuga ko indeed uziko ari byo ningendere imbere ya Yesu nzajya ngira ubwoba bwo gukora icyaha icyo ari cyo cyose so inzira ya mbere yo kugira ngo uve mu kintu kibi banzo kite kibi kuko abantu benje rwerega ngo byaranze uya warabivyiniriye ntabwo wari wabifata ngo uvuge ngo ibi bintu nkora ni bibi iyo utarabyita izina ribi ntabwo bivamo hanyuma rero byajya biza ukabwira ngo ya ntabwo nakora ibi ngibi databuja ndero ukamenya Yesu muzima buriya n'umuti w'agahinda ndaje mbibereye ababigishwa ba Yesu bari bafite information kuri Yesu ariko ikintu Yesu yakoze ntabwo ari ikintu gishya ngo yaraje agendana nabo arabwira ariko abo bantu ibiganiro barimo gukora birabagumisha mu mukonje ibiganiro byabo nibyo byabahejeje mu mwobo ibiganiro byabo nibyo byabahejeje hasi ikintu kiri bubakosore nuko bazaza ngo ariko urimo uravuga iki murimo muravuga iki ko buri muntu wese wice nabicaye mu hano twese turabasazi mu buryo umwe cyangwa ubundi uzi buri gitandukaniro ry'ibisazi byacu twese turabasaza uretse ko bamwe basaze cyane abandi bagasara buhoro umusazi y'umusanze hariya ku muhanda abavuga ibimuca mu mutwe byose yivugisha ariko burya natwe iteka ryose tugenda tuvuga n'ubu mwicaye mu hano bamwe barimo baravuga ubu wazana ikintu cy'amplifier ibi icyo bita monologue interieur wakumva hano mu rusengero birimo ko ko buri wese arimo aravuga bamwe barimo baramvugaho abandi barimo barivugaho abandi barimo baravuga ibiri buzi imbere buri muntu wese buri gihe abarimo kuvuga ikizahindura ubuzima bwawe ni ibyo uvuga muri iyo monologue interieur haleluya hari umuntu wicara satani akaza akamwigira akamwira ati wowe ntacyo uzageraho wowe urimbwa wowe usa nabi wowe mbese monologue interieur ye igahora imuryamisha hasi
uwo ngo niyo wamubwiza iki atarahindura iyo discours nta kizavamo. Inzira ya mbere y'Imana igiye guhindura ubuzima bw'umuntu imuhindurira ururimi. Niyo mpamvu buriya niyo twabatijwe mu mwuka, iyo tugize umugisha iguha ururimi rushya. Kaba reka uyu muntu umuhindurira ururimi, nagera ahantu byanze ajya avuga mu ndimi, avuga ibyo ntashaka ko yumva. Kandi Pawulo aravuga ngo iyo tuvuga mu ndimi tuba twiyubaka twebwe ubwacu, tuba turimo guhindura monologue interieur yacu. Ikiganiro cyanjye n'Imana. Aha sinzi niba murimo kubyumva, ariko murimo murabisingira. Iyo Yesu agendanye nawe, iyo ashaka kuguhindurira ubuzima, arakubaza ngo ariko we na wowe, we Rutayisira Antoine na Rutayisira Antoine, iyo wicaye mu modoka ugenda uvuga urimo uravuga iki? Baramubwira ati twebwe ngo bahagarara batanga. Ni wowe wenyine utazi ibintu byabaye hano. Twavugaga ibya Yesu w'i Nazareti, umuntu Imana yatoranije ikamukoresha ibintu by'ibitangaza, ikamukoresha ibintu bikomeye, ariko none waramwishe. Ariko wongeraho ijambo rikomeye ngo twizeraga ko, we had hoped. Iri jambo kera twe twiga mu seminari uriya murongo wa 21 mu Kilatini baravuga ngo, rivuga ngo nos autem sperabamus, ngo twebwe twari twarizeye ko. Rero kugira ngo iyo twajyaga gukora ikizamini nasohoka umuntu akakubwira ati cyari kimeze gite se, iyo wavuga ngo no sautem, nta nubwo twarivugaga ryose, iyo wumvaga nk'umwana avuze ngo no sautem, wavuga ati uriya cyamukubise tu. Twiringiraga ko, nashatse umugabo niringira ko, nashakaga akazi niringira ko, niza amashuri niringira ko, nakoze application niringira ko, no sautem sperabamus, twizeraga ko. Ariko none ibyiringiro byacu byaheze. Hari abantu benshi bicaye aho ngaho, aho munsi y'icyo giti cyatwiringiraga ko. Wenda n'uyu mugoroba ushobora kuba urimo kumva ubu butumwa araho wicaye. Iki ni igihe kigora abantu benshi hano mu Rwanda, kuko nyuma y'imyaka 30 ndacyatangara nabonye abantu benshi banyandikira muri mezi, pastor ko byanze, subira ahandi aho byatunganiye byanze pe, subira ahandi aho byari byatunganiye byanze neza. Ubigenza ute iyo uhagaze ahantu urimo kuririmba ngo twizeraga ko, twiringiraga ko, no sautem sperabamus, we had hoped? Iyo ugeze aho ngaho niho utangira kubona Imana iza agahinda. Umva uko Bibiliya yatubwiye mu mirongo ibanza ngo abangaba Yesu yarabegereye ajyana nabo, ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya. Nta nyungu n'imwe Yesu yari afite yuko batamumenya. Ntabwo ari Yesu wababujije kumubona, agahinda bari bafite n'ibitekerezo bari bafite byababujije kubona igisubizo cy'ibyiringiro byabo. Aha niho njya ku ngingo ya kabiri, agahinda. Umva Bishop, iriya temu mwafashe, agahinda ni kimwe mu cishi cy'imiryango ifunguye. Icishi, killer of open doors. Ndabaye ingero zo muri Bibiliya. Urugero rwa mbere ni urunguru dufite hano. Abantu Yesu araje arabasanga, niwe bavugaga, niwe wari ibyiringiro byabo. Ariko yarapfuye, aravuga ati ngiye gupfa nzazuka, ariko batinda kubyemera. Batindijwe n'iki? N'agahinda bagize bamubonye apfa. Abantu benshi buriya mu buzima, ibyo duhura nabyo mu buzima, uburyo tubivuga, uburyo tubisesengura, nibyo byica imiryango yose Imana ikingura imbere yacu. Kuko Imana yacu ni Imana igusanga hariho hose. Imana yacu ni Imana igusanga urimo kugenda ujya mu kibaya cy'inzozi zapfuye. Aba bantu bari bamanutse bavuye Yerusalemu, bamanutse mu kibaya cy'inzozi zipfuye. Yesu araza basanga muri iyo nzira, ahubwo ati ariko muramanuka mujya he? Muragenda muvuga iki muri iyo nzira?
ariko kubera agahinda kenshi bari bafite ntibashobora kumubona. Buriya rero mu bintu bibuza abantu kubona imiryango ikinguye yabo, agahinda ni imwe muri killer diseases, ni imwe mu ndwara nyinshi y'ibyiringiro. Reka mbaye ingero z'abantu bane muri Bibiliya barasa imiryango ifunguye kandi yari myiza, ariko bamwe Imana yarabatabaye ibireka wiherereye. Muhere mu itangiriro, izo nkuru ndagenda nzivuga ko ntabwo turi buzisome, murazizi. Mu itangiriro igice cya 21 harimo umugore wa Aburahamu witwaga Hagari w'inshoreke. Murabizi, Sara amaze kubyara umwana we bwite, yabwiye Aburahamu aramubwira ngo iyi nshoreke yitwa Hagari na kiriya cyana cyayo, ko ntabwo Sara yari umwana mwiza buryo. Nubwo Petero amuvuga neza ngo ni nyirakuruza wabizera, ariko Sara ntabwo yari umwana mwiza. Icya mbere, Sara niwe wazanye Hagari amuha Aburahamu, ntabwo ari Aburahamu wamushatse. Ariko Hagari atangiye kubyimbya umutwe, Hagari aratwite. Cyakora na Hagari ntiyari yabyitwayemo neza, Hagari aratwite. Nyirabuja yamubwira ati jya kuvoma gahunda, ariko jyewe mada tubyumve kimwe, urasasa nanjye nkasasa, kandi genda twite wowe uri ingumba, bari wowe ujya kuvoma. Iyo bagiye ko ari nyirabuja, nibyo njya mbwira abagabo. Ariko nawe ni burya iyo umugabo yaryamanye n'umukozi wo mu rugo, iyo umugabo yaryamanye n'umuboyese wawe, burya bayashujuguje umugore yamurangije. Umukozi waryamanye na shebuja asuzugura nyirabuja, birikwa. Umukozi waryamye mu gitanda cya nyirabuja aramusuzugura, na Hagari yarabikoze. Noneho Sara abwira Aburahamu ati buriya mukobwa kariya gasuzuguro kuriya gushinga ijosi ni wowe. Aburahamu aravuga ati ariko n'umuja wawe ni nawe wamumpaye, musubirane. Uramumpaye? Iryo ni irindi kosa abagabo bashobora gukora. Nubona umugore wawe yarakariye umukozi, ujye uhagarara hagati, ashobora kumutwika ureba. Umva, ashobora kumutwika ureba, barabikora. Aburahamu yapfuye kuvuga iryo jambo, aramubwira ati umva wa mukobwa, fata bagaje zawe uzinge utwangushye, mbona ubutsinsino burenga hariya mu irembo, sinongere kukubona. Aburahamu nta jambo yongeye ngo amubwire ati se uriya mwana ko atwite, waretse wasi tukamukorera impamba, waretse wasi tukamubabarira, waretse wasi tukamukosora. Navuze ngo nagende kandi mbone ubutsinsino mu maso he, sinongere kubabona. Hagararagi ariko ageze mu butayu, hari Imana igukurikirana. Marayika aramubonekera aramubwira ati Hagari muja wa Sarayi, muja wa Sarayi urava aho urajya? Ati ngiye mpunze mabuja. Aramubwira ati subiza iyo wavuye, kandi wumvire nyokobuja, kandi uwo mwana utwite nzamuha umugisha. Ariko ubwa kabiri, Sarayi amaze kubyara, haciyemo imyaka 10, Sarayi amaze kubyara, Sara nakubwo yari yabaye Sara amaze kubyara, abwira Aburahamu ati noneho mfite confidence, umwana wanjye w'isezerano yavutse, uyu muja n'umwana we nomo. Bibiliya bivuga neza ngo bibabaza Aburahamu, ariko Imana iramubwira ati Aburahamu nubwo ubabaye mureka agende nzamuha umugisha. Aha rero niho inkuru iza. Baragenda bageze mu butayu, Hagari yicaye iruhande rw'iriba ngo ashyire umwana we nk'aho umuntu yarasa umwambi, vuga ngo nk'umetero nka 300, atangira kurira. Noneho ngo ijwi riva mu ijuru yamubwira ngo Hagari urarizwa n'iki? Ngo amuhumura amaso, Imana yamubwira ngo numvise gutaka kuriya muhungu. Meaning ngo Hagari we ibyo gusenga yari yanabivuyemo yabyihoreye, yavuga ati ni it's just a matter of time, uyu mwana araba yapfuye nanjye namukurikiye napfe ari hariya. Urabizi buriya uriya muhungu yari umuhungu nyine, burya abagabo bapfa mbere y'abagore. Hagari burya abagore bararezita muri biriya by'inzara, niyo mpamvu no mu masengesho yiriza abagore baratonda kurusha abagabo. Inzara y'abagabo ya noneho Imana yamubwira ngo imuhumura amaso abona iriba. Ntabwo yari cukuye ako kanya ryari rihari, icyo yakoze gusa ni ukumuhumura amaso. Yari yahumwe n'agahinda,
imuhumura amaso abona iriba rimuri iruhande. Ikibazo tujya tugira kenshi y'agahinda kaje, ikibazo tujya tugira kenshi y'ubwihebe bwaje, ikibazo tujya tugira iyo tumaze igihe kirekire mu bibazo, dukura amaso ku Mana no kubisubiza ishobora kubifite, ntitubona amariba n'imiryango ikinguye iri imbere yacu. Haleluya. Kuko buriye ni ikibazo gikomeye kiba. Agahinda kagufungira imiryango kandi hari. Agahinda kakubuza kubona Imana kandi muri kumwe. Agahinda kakubuza kubona iby'Imana izakora kandi yarabikubwiye. Agahinda kakwibagiza iby'Imana yagukoreye kandi ubyibuka. Buriye imiryango ikinguye ibonwa n'abatumbiriye Imana bakirengagiza ibibakikije. Haleluya. Nababwiye ngo inyigisho y'umunsi nayise agahinda, ibyiringiro n'imiryango ikinguye. Imiryango ikinguye ibonwa n'abantu bakomeza bagatumbira Imana niyo circonstances zaba zibereka yuko nta sorte. Mwibuke Yobu. Yobu inshuti ze umugore we yaramubwiye atumva tubyumve kimwe. Tukiyo mana yawe nurangiza wipfire. Arambwiye ati ariko vuze nk'umugore w'umupfafu. Njyewe nzakomeza nyizere niyo yanyica. Nzapfa nyiyizera. Inshuti ze ziraza zimara iminsi irindwi zicaranye nawe ariko ku munsi wa munani ziritonda ziramujomba zituhari ibyaha wakoze. Nta mukiranutsi ushobora kunyura mu bintu nk'ibi. Yo bakabarahira akavuga ati nge narahiraye n'amaso yanjye sinigeze mbona umukene ngo ne kumufasha, sinigeze mbona umugore ngo mwifuze, njyewe ndabizi neza. Icyakemura ikibazo cyanjye ni uko Imana yakwimanukira tugashinga urubanza tukaburana. Imana igira agahimano sometimes. Guhera kuri chapitre ya mbere y'ubu ku ya gatatu ahamagara Imana ngo ize baburane. Uzi abacamanza batumiye umuntu uzaza kuburana. Hari abantu kese nigeze kumva umwana w'umusirikare umuntu yaramureze amurega mu nkiko zisanzwe. Aravuga ati ariko ngiye simburanira muri bene izo nkiko. Aramwihorera bakamuhamagara akabihorera. Kubera iki? N'Imana Yobu yarabwiraga ngo iyi nize tuburane. Ariko buriya icyatumye Imana itinda kuza yagira ngo Yobu abanze atwigisha uko umuntu atekereza n'uko agomba gutekereza iyo yageze mu bibazo. Ko byageraga avuga ati acyakora ikintu kimwe nzi, iyi Mana yanjye iriho, umucunguzi wanjye ariho, nimara gupfa nzamubonesha amaso n'ayanjye sayundi. Imana irategereza ibice 30 nabinga ngira ngo iza mu gice cya 37. Nabwije ntiyaziciye bugufi iza yivuga kumva uri umuhanga ndemijuru wari uri hehe, kumva uri umuhanga ububiko bw'umuyaga buba hehe, ko numva uri umuhanga. Hanyuma yo yikubita haza ariko atumva Mana ibyawe nari narabyumvishije amatwi ariko none ndakwiboneye nciye bugufi ndihane. Ariko icyakurikiyeho Imana ngo imusubiza ibirenze ibyo yari afite mbere. Kubera iki? Yashyizemo, yatweretse uko umuntu yitwara iyi miryango yose igaragara nk'iyafunze. Ntuzatakaza ibyiringiro n'iyi miryango yose yagaragara ifunze. Ujye uvuga ngo mva. Niyo byaba ari ugupfa nzemera mfe ntahemutse. Nzanamba ku Mana yanjye kuko icyo nzi ni kimwe. Amaherezo y'ibi Imana izantabara. Amen. Ariko iyo agahinda kagufashe, Satani agufungira imiryango yarangiza akakugira inama. Abangaba bari bitahiye babivuyemo. Hari abakristo bashobora kuba no mu bice y'umuhano. Erega kubivamo hari igihe ubuzi ko inzira ugiye gucamo atari inzira y'Imana. Ariko Satani akakurasa imyamba, akakurasa ibiri, akakurasa itatu ku mwambi wa kane. Patoro yarakubwiye ati nutaryama akazi kawe karabura. Ukavuga uti ntacyo nzabyihana ukaryama. N'ibindi ntayo. Kubera iki? Buriya Yobu Imana yamushyize muri Bibiliya kugira ngo atwigishe uko umuntu w'Imana yitwara when the going gets tough. Iyo ubuzima bwagukamuye, iyo ibyiringiro byaheze, iyo imiryango yose yifunze, abana bapfuye, inka zapfuye, umugore yagutaye, inshuti zagu. Yobu akavuga ngo ke, ibi byose bigende nsigaranye Imana yanjye. Hagari yari yicaye ku iriba adashobora kuribona kuko agahinda kamuhumye amaso. Ariko Imana imuhamagaye. Icyo yakoze ni iki? Yakuyeho igihu.
hagara woniriwa wenda nawe wicaye iruhande rw'iriba ryawe sinzi ikibazo urimo kurwana nacyo ushobora kuba wicaye iruhande rw'iriba ryawe ariko utarimo gutega imana amatwi aho urimo gutega amatwi agahinda kawe abandi bantu ariko ababo barahushije burundu muri Samweli wa kabiri igice cya 21 hari abantu babonye opportunity umuryango ukinguye utabaho ariko wicwa n'umuzi wo gusharira hari abantu bitwa abagibeoni abagibeoni ku gihe cya Yosua baraje batega Yosua umutego baravuga ati twebwe turaturuka muri Kenya nibeze nk'aho abaturuka muri Kenya ati duhaguruka izi muzarishye n'izi nkweto zarishye n'iyi migati yari gisohoka mu ifuru none rero ukuntu bimeze n'ubushingwa ngo Yosua ntiyabaza Imana yizera ibyo bamweretse asinyana n'abisezerano ryo kutabica kandi Imana yari yarababujije ariko amaze kumenya ko bamubeshye ko yasanze batuye nk'ikabuga bari ku ikaburwa ni hafi cyane ndamwe n'ahantu umuntu yagenda imisitatu ubwo wenda ni nko kugera wenda nko muri Ngoma ko bagenda buhoro arababwira ati kuva mumbeshye muzaba abagaragu bacu mujye mu kuzarinda isishira baravuga ati nta kibazo ko mutazatwica ko waturahiye mu izina ry'Uwiteka wenda tuzaho bagaragara ariko tubeho umva rero abantu bajye baratuma umuryango ku ngoma ya Dawidi hatera inzara n'amapfa Imana namubwira ngo igituma hateye amapfa nuko kuwa kubanjirije ku ngoma ya Sawuli yavuye mu masezerano yica abagibeoni nicyo cyabateje amapfa none igihe ubwira abagibeoni babasabira umugisha amapfa veho Dawidi aragenda asanga abagibeoni arahubwira ati mwakwemera twabakorera iki nk'ubwoko bw'Imana kugira ngo mudukureho umuvumo iyo mba ndi umugibeoni wasobanukiwe iby'inzira y'Imana baravuze ntumva ndashaka udukure muri ubu bucakara uduhe freedom natwe duture muri ubu bwoko ariko tutari abaretwa kuko nta kindi Dawidi yari gukora yari kubibaho baravuga ngo twe nta bushobozi dufite bwo kwica umuntu iyo tuba tubufite ariko noneho ubwo bidusabye duha abahungu barindwi ba Sawuli tubamanike igibeya ku karubanda muka umva Herodia muka Herode umukobwa we yarabyininye Herode aramubwira ati nsaba icyo ushaka cyose open door umva umugore aramubwira iyo amubwira ati basi duhe duhamaza nk'atatu simbizi arawe ati genda unsabire bazana igihandaga cya Yohana umubatiza kumbe umuzi wo gusharira ujye ubuza abantu kubona umugisha w'Imana yasezeranije kandi ibi ntabwo abantu babizi abantu benshi babaho n'ingingimira umudamu umwe yigeze kuza ngo musengere ndamusengera numva ibintu kabisa birimo umva harimo amadayimoni pe araruruma nawe nakoze ibintu mada Imana irambwiye ngo hari abantu urakariye kandi uwo muryango niho Satani yinjiriramo banzu bababarire Imana irambwira ngo ndakicwa ngo nibanze nkize nzabababarira nitankiza nawe ngani rero nkubwire ntabwo Imana igi bargaining yera banze kakubwira ngo banze ukore ibi ngibi nakubwiye ngo noneho biriki kandi koko yaragiye hari igihe uyu muzi wo gusharira hari abantu benshi banawubana by the way reka mbibabwire nabyo nkunda gutanga ubuhamya uyu muzi wo gusharira narawubanye cyane turi mu gihe cyo kwibuka mfite imyaka 5 bishe data mpora ndakaye mfite 15 batwirukana mu ishuri umujinya ubumeza irindi shami noneho igihe cyose twakoraga ibizamini cyane cyane bigana mu kurangiza ndibuka ndangiza sogondere narwaye igifu kandi igifu narwaye sinagitewe nuko nsanzwe ndwara ubundi sindwara igifu ariko iyo nageraga ahantu ibintu bikomeye nkibuka yuko nubwo ndimo kuruha ntacyo bizamarira narwaraga igifu ndwara igifu ariko umunsi cyari kinyishe turangiza university kandi nari mu banyeshuri b'imbere pe bafite n'amanota menshi gutsinda nta n'ikibazo cyarimo byari guhumeka
nandika memoire narwaye igifu banshyira ku miti biranga ariko nkajya mbyumva yuko icyo ndwaye ntabwo ndwaye igifu ndwaye urwanda umuzi wo gusharira ko satani yarazaga kambwira ati rwose uburarukira iki nubundi ni hahanda amanota uzabona ntacyo azakumarira kandi koko niko byagenze tageti nari nihaye yo kumwari muri university nayigezeho maze mu mwaka umwe barandinganiza njye kwigisha muri Tronco noneho igifu kirwarira rimwe naragiye ngi wacu mara amezi atatu ndwaye mama akajya mbaza ariko warwaye iki nti ndwaye urwanda urwanda se rwakugira ute ntirwangize rutya umuze wo gusharira utarabanye nawo ajya ashima Imana ariko Imana ni Imana y'umuhanga injyana rurindo iryo noneho umuze usharirira rimwe najyaga njya mu ishuri nk'iryo ubundi nzi kwigisha no mu ishuri ntimwari mbwiriza ubutumwa no mu ishuri muzabaza abanyeshuri aho nigije hose haba muri university haba muri secondaire nzi kwigisha noneho nagera mu ishuri nkaba star cyane cyane ko nigishaga icyongereza kitari kinagezweho icyo gihe ko twara aba francophone bakagishyira nyuma ya saa sita ariko nanjye nkabona okay fine this is good nari nyiri umujene ariko wa wundi ugaragara w'umujene nkakubitamo myenda yanjye y'abajene nkakubita iradiyo ku rutugu nari mfite ikiradiyo kinini kingana gutya radiyo kasete mfite wo parallele ebyiri haza natunguka mu ishuri abana bose bagahitaho ba revived ko nafataga indirimbo zigezweho nkayandika ku kibaho namara kuyandika ku kibaho nkakubitamo kasete abana natoranyaga izizwi zigezweho kubita ku kibaho abwira abana rero iyo umuntu agiye kwiga icyongereza muri afuta nyuma ya saa sita agomba kubanza akakibyina yarangiza akakiririmba yarangiza akakiga kubitamo indirimbo abana bakabanza bakabyina nasohoka mu ishuri ahita mfunga isura abana bari buse mwarimu wacu kwarakajene ko mu ishuri aba ari umusitari kuki agera hanze agafunga isura akegama kuri pirie ukareba mu kirere agahekenya amenyo ukabona arifunze banyita question mark ikibazo agahinda karakanye ariko ashimwe Yesu kuko namaze gukizwa niyo suri nivo namaze gukizwa noneho bibibindi kora ikipe ya atletisme nkabazana muri za interscolaire bakatahana imidari bayambaye nanjye bantwaye ku bitugu mu ishuri n'ahandi kuko iyo Yesu aje byose bikintu ariko aba bagibiyoni barambabaza uriya mugore wa Herodi n'umukobwa we barambabaza kuko hari imiryango ibikingu yari migari tujya turata kubera umuzi wo gusharira umuzi wo gusharira ukakurata ukaguhombya amahirwe Imana yakugeneye pe ariko reka mbahe izindi ngero reka mbahe rumwe ndangirizaho hanyuma turebe Yesu kugiye buriya sinzana umerutse kwigisha umuntu yambwira ati burya wayabaye ikirungo ntabwo wayabaye ibiryo ubundi ibindi byagombye kuba ibirungo Yesu akaba ari bwo ibiryo ndagira ngo nze kurangiriza kuri Yesu umucunguzi w'ibyiringiro byacu umukinguzi w'imiryango yacu haleluya undi muntu ushaka kubabwiraho muri uko umuntu wari kukidendeza iki Silowamu wari umugayo umva amahirwe yaraje Yesu araza aramubwira ati ariko kuri hano urashaka gukira nakira se mbikuwe hehe rubanda abandi bana abandi bafite bene wabo iyo ndirimbo ubwo abazi iyo melodi barayizi nanze kuyiririmba cyane kuko ntabwo ari indirimbo y'Imana abandi baba bafite bene wabo yewe baraza bakanta hano bakigendera najya kwinyagambura nkasanga marayika yagiye none maze imyaka 38 bazakwansiga hano uyu muntu namuhaje ngo urashaka gukira warimo arantondagurira amaganya hari abantu baza mpora mbibwira abantu hari abantu baza afite ikibazo ukamubwira
akabanza agakubita hirya gataninga around the bush akazenguruka akizungurukaho akabyina muzunga ukarambirwa watangira kuvuga nawe akabona kukubwira ikibazo cya mugenzaga buriya nujya kubwira imana go straight yubwira imana ngo mana ndababaye ibintu byangoye ibintu byamvunnye ibintu byambabaje ariko bibanza guca hirya hanyuma yesara mureye baravuga ngo umva uri murantindira fata iyo ngobyi yawe utahe atera uri ngobyi aragende ariko mbabwiza ukuri iyo Yesu abarambirwa vuba aba yarigendeye burya ari abantu bazi kuza direct muzumve umugabo yari ibereye hari yari impumye barutemayo yicaye ku muhanda yumva ikivunge cy'abantu aravuga ati ibyo ni ibiki bati ni Yesu winaze ati yewe baramumbwiye uwo ngo ati mwene Dawidi ngirira imbabazi ati bati ceceka yewe mwene Dawidi ntabwo uri buceho arashakuje Yesu ageze aravuga muri mumbwiraze babandi bamucashigeshaga bati have hope araguhamagaye aragenda aramubwira turashaka ko nkukorera iki ntabwo yaciye hirya ngo amubwire ngo maze imyaka ngo abanze oya yaramubwira ati icyo nshaka ni kimwe ndakize mpaguhumuka aramubwira ati rero ko wize rero reka nkubwire abantu benshi bajya barata imiryango ikinguye kubera yuko barimo gukora nka bamwe muri aba ngaho maze kubabwira niwe umeze nka gari urimo kurira rirubwira imana ngo mana iriba ryanjye riherere hehe ko wambwiye ko buri hari ikintu kimwe kijya kinezeza iyo hari ibintu imana yakuvuzeho ntabwo uzapfa utabibonye hari umuhanuzi ejo bundi yarambwiye ntabwo yaranzi yarambonye gusa ndimo kwigisha ni n'umuzungu ntabwo ari umwirabura yarambwira ngo nakubonye wigisha ngo kandi hari ibintu ngo umaze imyaka usengera ngo ububyutse wasengeye ngo ntuzapfa utabubonye ndavuga ngo nzaramo imana niba yishyizemo uwo mugozi nimba ntarabubona nzavuga ngo ubu imyaka yangiye kubaho iracyahari kubera ko iyo imana yagusezeranije ibintu imana yari yarabwiye Hagari ngo uyu mwana nzamuha umugisha ntabwo Ishimayeli yashoboraga gupfata abonye umugisha we kandi imana yarabivuze yari yavuze ngo nzamugira ishyanga rinini ntabwo yashoboraga gupfata bya ishyanga rinini kandi imana ibyo yasezeranije irabikora haleluya amasezerano y'imana nibyo bivumbikisho byo kwizera kwacu n'iyisi yahinduka ikiyuburura iby'imana yavuze no kubikora izabikora haleluya hanyuma Yesu arabegera niho ngiye kurangiriza amaze kubaza ngo ariko mwarimu urimo kuvugana ibiki barabanza bamubwira ibya Yesu barambwira ngo twebwe turi abigishwa b'umugabo witwa Yesu ati kagira inkuru tekereza umuntu urimo kukubwira ibyawe kandi mugendana twe turabigishwa b'umugabo witwa Yesu ataha tinone ibyo mukindi giye bite aturumva yari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga n'ibyo yavugaga imbere y'Imana n'imbere y'abantu bose twavuganaga uburyo abatambyi bakuru n'abatware bacu bamutanze ngo acirwe urubanza rwo gupfa bakamubamba twiringiraga ko ruzacungura abisirayeli baramuzi kufata umuntu ukamutekerereza inkuru ye ariko bijya bibaho umugore wanjye yigeze kujya ahantu abantu barimo kumvuga akabakosora tukamubwira ngo uyu mugabo twe turamuzi neza noneho abandi banzi banazi na madamu azagwira ariko mwateze amatwi ureba mudamu ko ari umugabo we abandi ngo ni madamu wa pastori bari bavuze na Yesu rero tekereza kumva urimo kuvuga umuntu ari wubwira wabura ngo twavugaga ibya Yesu ati kagira inkuru kubera agahinda ntibamumenya agendana nabo hanyuma arangira avuga ati mwabapfumwe ubonye ngo munanirwe kwizera ntibyari byaranditswe se muri Mose Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe ngo atangirira kuri Mose no ku bahanuzi bose abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we ariko ikintu nkunda hano ngo Yesu atangiye kuvuga kuko ubundi bakivuga bavugaga inkuru z'incamugongo ngo ariko atangiye kuvuga bakumva batangiye kugenda basusuruka noneho ngo
amaze kubavamo hagati aravuga ngo uribuka ukuntu imitima yacu yagendaga yamuruka isusuruka iryoherwa igihe yadusobanuriraga buri rero mu kintu cyiza kibaho no kugendana na Yesu niyo ibibazo byabaye byinshi haleluya kuko amarembo yacu Yesu yaravuze ngo ni gerembo ry'intama amarembo yacu yose yinjirira muri we imiryango yose open doors zose tuzagira nuko tuba twaciye mu irembo ryitwa Yesu ko ni we irembo ntabwo ushobora kwinjira mu muryango w'inzu utaciye mu irembo kireka waciye hejuru y'urukuta ugomba kubanza ugaca mu irembo buri ari ibintu byacu byose bica muri Yesu muri we nimo ye iri y'iby'Imana yavuze byose muri we ari umuntu atagira kuvuga Yesu ukumva muri we niho Imana yashyize amasezerano yose irayabumbabumba ibyo tuzakenera byose ishyiramo amahoro ishyiramo agakiza ishyiramo ibyiringiro ishyiramo urukundo ibirundamo irangirira muri kura ku isi gift zose ziri muri we hanyuma akatubwira ngo ibimwuzuye ngo nibyo yaduhayeho ngo kandi biza ngo ari ubuntu bugeretse ku bundi haleluya kuko iyo Yesu aje akadusanga mu nzira yigeze gusanga abigishwa be bari mu nyanja umuhengeri wabo amaze wabananiye pe wazagende hejuru y'imirabo hanyuma Petero amubonye agende hejuru y'imirabo aramubwira ati ariko mwami mbwira nanjye nze ngende hejuru y'umurabo aramubwira ati tambuka uze Petero akubita ikirenge ku muraba yumva biranepa teri intambwe ya kabiri yumva biranepa ariko amukuye wa maso ngo atangira kurohama aramubwira ati ntabara yese ngo amufata ukuboko aramubwira ati kuki wagize kwizera guke rero Yesu yasanze ababigishwa ajyana nabo ngo bageze ku kirorero kiwabo amera nk'uwenda gucaho baramuhamagara bati tubabariruze urare hano n'ubundi burije ngo arabemerera ntabwo ajya ruhanye cyo tumukundira baraza bageze mu rugo arabwira ati ariko rero aho ninjiye jyewe sinjya mba umushyitsi mba umwami ubundi mu muco wabo uwamanyaguraga umutsima ni nyirurugo by the way burya twebwe twarabicuritse abagore nibo basengera ibiryo aho nagiye hose mu banyarwanda nta mugabo usibye usengera ibiryo ibiryo bisengerwa n'abagore ubwo bikora ubwo n'abandi bakwigireho bishop arambwiye ngo warabikora nanjye ndabikora reka mbabwire Yesu yinjiyemo bazanye ibiryo yeguraho cyari kibitwikiriye afata umugati arawumanyagura bahita bamenya ko ari we ngo ahita aburira hagati muri we kuko iyo Yesu yinjiye aba umwami niyinjira mu mutima wawe araba umwami niyinjira mu rugo iwawe araba umwami niyinjira mu itorero araba umwami buriya hari insengero zijya zintangaza hari urusengero rumwe mu byahishuwe yabwiye ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga y'amahina Yesu ahagarara ate ku rugi abantu barimo imbere wari hanze hari igerega burya dutera n'adahari mpagaze ku rugi ndakomanga ariko nimukingura ndinjira ariko iyo yinji mukavuga ngo mwami Yesu injira araza akavuga ati urero ubwo ninjiye ndaba umwami sinjya ninjira nk'umugaragu sinjya ninjira nk'umushyitsi aho ninjiye mu mwami ubwo muntu umiye ndaba umwami niyo mpamvu buriya nsigaye nkunda guhamagara abantu ngo bakire Yesu nk'umwami kuko abantu bakunda Yesu w'umucunguzi warabizi Bishop buriya impamvu tugira abakristo b'intege nke bakunda Yesu w'umucunguzi Yesu w'umucunguzi yishyizeho intimba zacu ni umugaragu wacu yishyizeho intimba zacu yishyiraho imibabaro yacu yishyiraho ibyaha byacu yishyiraho gukiranirwa kwacu ariko Yesu w'umwami aza akakubwira tugomba gukora ibyo ngibyo izi ngingo zawe wajya gukoresha ibyo gukiranirwa urazimanze ukoresha ibyo gukiranuka ubu butunzi ntabwo ari ubwawe urabugarura bubu bwanjye tujye tubukoresha kandi nzabugutuburira yaje aza ari umwami haleluya ariko kugeza uno munsi ntabwo turasobanukirwa neza iyo content yo kugira umwami g'ubwami exactly kera nkiba pastori rero mwe twebwe bacu muri Anglikani tugira ntabwo ariko namba ariko tugira akantu twamara mu ijosi kitwa kola kawaiti none umwana wanjye umwe yigaga muri gardien naramubwira ati dadi ati ko numvise kariya kantu ubwira mama ngo ni kakora ni niko kitwa kariya kitwa kola
ati se ko ku ishuri ejo bundi twize ngo kare akantu bambika amapusi n'imbwa ngo natwe twitwa kola ndavuga ni kola nyine ati ubwo se nti baba batutse nti noya ntabwo badututse nti burya nitwebwe turi imbwa za Yesu ngo neza ubwo urumva atari batabatutse ndavuga nti rero umva peti buriya imbwa ya perezida imbwa ya perezida ntibari ibari umutware w'imbwa zose kuko burya kibazo si ukubimbwa kibazo ni ukubimbwa yandi rero buriya kora yanjye ubwo Yesu ari umwami nta kibazo amina Yesu araje bamaze kumubona ngo agendana nabo barasusuruka agahinda kareyuka umuntu wese uzicarana n'agahinda uzamenye ngo icyatumye Yesu ajya ku musaraba buriya nicyo yaraje gukemura yagiye ku musaraba yishyizeho intimba zacu yishyizeho imibabaro yacu ibyo uzababazwa byose mu buzima yabyishyizeho kugira ngo ajye ashobora kubikuruhura njya mbwira abantu nkabwo nti buriya Yesu niwe gisubizo cy'iki gihugu iyo twagiye kwibuka sinjye nibuza kubwira abantu nkabwo numva iki gihugu cyabayemo genocide yakorewe abatutsi abantu barishwa abandi barishe ariko igisubizo cyacu nk'igihugu kiri hariya ku musaraba kubera ko mu ruhande rumwe Yesu yishyizeho intimba zacu n'imibabaro yacu waza wariciwe warababajwe warashavuye ukaza ukamubwira uti giye baramemukiye banyambitse ubusa bara akakubwira ati ngwino tubisangire kuko nanjye ibyo byose nabisogongeye kugira ngo nyimbasha kubaruhura haleluya akagushyira ku mutima akakubwira ati umva ko umutima utera bateyemo icumu wumve na kino kiganza bateyemo imisumari kandi barankubise banyambitse ubusa abantu bose bandeba hanyuma umunyabyaha agahagarariye atari kugiyeyo nanjye bari abantu n'igihe wabahemukiye akababwira ati ngwino nawe abanyabyaha bose bankoreye biriya narabwiye ngo data ubabarire ko atazi ibyo wakora yishyiraho n'imicumuro byacu no gukiranirwa kwacu arangije arahagarara ati ubure rugiye ndaba umwana munsi y'umusaraba niho tubonera ibisubizo haleluya kuko buriya Yesu iyo umaze kumusobanukirwa neza life becomes good ubuzima buraryo ubuzima butagira intimba ubuzima butagira umuzi wo gusharira umva mbabwire iyi si izabishya ubuzima izabubishya ubishaka utabishaka mvugo numva nyabajene rero ndi bavuga ngo isi niba itaraguteka ngo ntugire ngo nuko ikwibagiwe ngo irimo iracyagushakira ibirungo izaguteka ariko iyo igutetse iza arakubwira ati jyewe yarantetse yongeramo n'amakara ariko ndiho buriya igisubizo iyi si itangiye kugushyushya ujye umenya yuko Yesu azana kulandi ibintu byose akaza nkunda Shadraka na Meshaki na Abedenego bamanaze mu itanura hanyuma ngo Nebukadinezari aritegereza ngo abona hajemo wa kane usa n'umwana w'Imana arabwira ati twanazemo abantu bangaye batisi batatu Shadraka na Meshaki na Abedenego ati turabona umu wa kane uri hamwe nabo kandi ameze nk'umwana w'Imana Shadraka Meshaki na Abedenego musohoke ngo basohotsemo basanga ngo nta n'umuriro ubanukaho kuko Yesu yaraje ajyamo arema kantu arema kabile arema kantu ka kuranti mu imbere mu itanura arabahungiza ashyiramo air conditioning hanyuma basohotsemo basohotse kabemye ngo uzi ikintu cyari cyahiye ngo imyenda yabo ngo ntacyo yari yabaye n'imisatsi yabo ntacyo yari yabaye n'inkweto zabo ntacyo ariko imigozi yari ibafashe amaboko n'amaguru niyo yari yavuyeho yonyine haleluya kuko iyo satani akunaze mu itanura Yesu akagusangamo akweyuraho agahinda kose iminkanyari yose akayirambura yarangiza akavuga ati rero go tell others genda umbwirire abandi ngo he is alive haleluya iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu itanura iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu gahinda iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu ntimba iyo umaze kubona Yesu wagusanze mu muzi wo gusharira aravuga ati genda ubwire n'abandi ko ibyiringiro byabonetse haleluya Imana ibahe umugisha ariko uyu mugoroba niba wicaye hano urimo kuririmba indirimbo za na Southern Spirit Bamus twizeraga ko byose Yesu yarabirangije mwegera kubera umwami umubwire byose akuruhuri umubwire byose nkuko yabajije iyo buri impamvu Yesu abaza ibibazo suko abayobewe icyo ushaka abashaka ngo bigusohokemo abashaka kuguhindurira dialogue abashaka kuguhindurira amagambo uragenda ukabimubwira uko byakabaye kandi ujye ubimubwira byose ntukagire aba bigishwa icyo mbakundira
bamubwiye byose byose bamubwira uwo barangije bamubwira n'ibyo bari bamutegerejeho barangije bamubwira n'ibyo bamuvuzeho barangije bamubwira yuko batamubonye arabwira ati yes inkuru muyibaze neza genda nawe bari inkuru yawe neza bibwire Yesu bibwire Yesu niwe nshuti uje na nindi wa o nimeze nkawe byose ubimuganyire dusenge Imana ariko niba wicayemo hano wumvise umwuka w'Imana akubwira ngo iyi message yari yawe bwira Yesu ngo mwami Yesu ngwino ugendane nanjye muri ino nzira ndimo kugendamo y'ibyiringiro biheze muri ino nzira ndimo kugendamo inzozi zapfuye muri ino nzira ndimo kugendamo numva ntabona neza aho irimo kuganisha umuhamagara umubwire ngo mwami Yesu ngwino uwo mwami mu mwijima wanjye ngwino umbere umucyo ngwino umperekeze umpindurire ururimi umpindurire imvugo umuhindurire icyerekezo turagushimye mwami wacu Yesu Kristo wemeye kumanukuza muri ino si y'umwijima isi y'agahinda isi y'imibabaro isi y'ubugome isi y'ubugambanyi isi y'ubwambuzi isi y'ubujura isi y'ibyaha uraza uba victim kugira ngo umuntu wese uzaba victim ku isi azabone ubuhungiro ureba abantu bose bari hano ndetse n'abagiye imbere n'abandi bose bazumva ubutumwa byafi cyangwa byakure uramure cya kiganza washyize ku musaraba wishyizeho intimba zacu n'imibabaro yacu uruhuru ubwoko bwawe reka imbaraga zawe zimanukire aha hantu reka ukuboko kwawe kumanukire gukora ibitangaza n'ibimenyetso reka imbaraga zawe zimanukire ku ruhuru ubwoko bwawe umanukire gususurutsa imitima yabo nkuko wabigenjeje bari bigishwa ba Emawusi uzubane natwe dushyize hejuru izina ryawe twatuye kuri umwami w'ubuzima bwacu twatuye kuri umwami w'ingo zacu twatuye kuri umwami w'ibyacu byose uze wime ubu mwami natwe tubwoko bwawe uhabwe icyubahiro duhabwe umugisha ko ni mu izina rya dusabye umwami wacu Yesu Kristo amen mani baho umugisha